Munyemerere nongere mbasuhuze kandi mbahe ikaze rwose, mwebwe mukomeje kudukurikirana umunsi ku wundi. Ndagusaba kugira ngo kandi subscribe, unyeganyeze n'ako kazogera kugira ngo ujye ubona notifications kuri buri nkuru yose dukoze nziza igukwiye ko ugomba kuyumva. Tugiye kuganira rero ibyo wakora kugira ngo abagore n'abakobwa barusheho kukubaha. Hari abagabo ujya wumva bijujutira abagore cyangwa abakobwa batandukanye ngo ntibabubaha, ugasanga impamvu barazishakira ku gitsina gore. Nyamara ukuri ni uko umuntu wese akubaha kuko witwara neza, ugaharanira kubahwa, kandi ibi ntibisaba amafaranga cyangwa ubuhanga buhanitse. Bike by'ibanze ukwiye kugira kugira ngo igitsina gore kikubahe. Icya mbere, guhorana ibyishimo. Ukwiye guhora buri gihe umwenyura, kabone n'ubwo ubuzima ubamo bwaba butabikwemerera, ntugakomeze ibintu rwose. Abantu bishimye kandi basetsa usanga banakurura abandi, bagahora bashaka no kubegera. Niba uhuye n'umukobwa cyangwa umugore bwa mbere, muganirize utuntu dusekeje kandi wifitiye icyizere, ariko wirinde kubigira birebire. Nibwo buryo bwiza bwo gufungura amarangamutima y'umugore cyangwa umukobwa muhuye bwa mbere kugera, kuko bituma ahorana amatsiko yo kurushaho kukumenya. Icya kabiri, igirire icyizere kandi uhore wisanzuye. Abagore benshi banezezwa no kubona umugabo wihagazeho kandi wifitiye icyizere, nubwo bamwe muri bo babigira nk'aho bitabafasheho. Gukunda abagabo bigirira icyizere binaba muri kamere y'abagore, kuko bazi ko abagabo nk'abo baboneka hake. Gusa ntukihingemo kwigirira icyizere, ahubwo ujye ureka bibe biri muri wowe ubwawe. Abagabo bamwe usanga batinya kurwana intambara yo kwigarurira umugore, nyamara iyo umaze kwigarurira umutima w'umugore, nta n'ikindi utabasha kwigarurira. Ntugakerezwe no kwibaza ngo "Ese ubu ndamubwira iki?", kuko bizaguca intege bituma unatinya. Gerageza kwegera abagore muganire, ndetse hari n'ubwo bamwe usanga bakwitwaraho nabi. Ibyo ntibikakubuze gukomeza buke buke ugerageza, kuko uzagera ku wo ushaka. Icya kane, ambara neza. Iga kwambara neza kandi uberwe. Ntukifate nk'aho utiyitaho, ntukabereho gushimisha cyangwa kunezeza. Kwambara neza si ukwambara ibihenze gusa, ahubwo kumesa imyenda yawe iterwa ipasi ukayitera, kandi ntiwambare nk'abasore b'inkundarubyino, byatuma abakobwa bataguca amazi. Abagabo bamwe cyangwa abasore bakunda kwishushanya, akaba yanakora ibyo adashoboye ngo akunde anezeze umugore cyangwa umukobwa. Ba uwo uri we w'umwimerere, wibaho mu buzima bwawe ngo ugire uwo unezeza. Baho wisanzuye igihe ubona ntawe bishyira mu bibazo, uwo kugukunda azagukundira icyo. Ngibyo rero ibyo wakora kugira ngo abagore n'abakobwa barusheho kukubaha. Kanda subscribe na share, duhe like na comments. Mugire ibihe byiza cyane.